Ese ubwo uri muri ibyo? Umva rero Diane, wikigira gutya. Oya. Mbese ninde wagutumye? Umuntu wantumye ntabwo ugomba kumumenya, uramumenya umugezeho. Basi wambabariye Gugu. Umva sha, ngo nkubabarire ngende ko amafaranga ngo ngende ndimo ndakubabarira. Umva rero, niba ushaka imbabazi zanjye, urumva, kuko nanjye nubwo ndi umwicanyi ariko ntabwo ndi umuntu mubi cyane, urumva. Njye banyita Notorious. Uzi impamvu banyita Notorious? Ni njye ukuriye abicanyi bose buri muri ino karitsiye. Oya, winye. Uretse muri karitsiye no mu murwa wose, ni njye ukuriye amagangsta y'uyu murwa wose, urumva. Rero kugira ngo ubabarire, nawe hari ikiguzi uri butange, kandi ikiguzi uri bumpe si amafaranga, kuko njye bamaye menshi, baba bayamaye avance, kandi nkugezeho n'ubundi baramereza nabi. Wambabariye basi. Ubwo niba ushaka imbabazi zanjye, sibyo, reka nkozeho nibura rimwe. Ubwo niba utabyemera rero, nta kundi. Wambabarira basi. Nakubwiye ngo imbabazi ziba kwa muganga, ahangaha tuba turi mu kazi. Basi wagize impuhwe ukambabarira, mbabarira. None se reka mbaze nkubaze, wowe wagira impuhwe abantu bangahe kugira ngo nawe nkugirire impuhwe? Mbese hari umuntu nahemukiye? None se ubu nk'umujama aje akakwaka ibintu, si umuca amafaranga, ko utamugirira impuhwe? Oya, ntabwo njya mbikora. Ngaha noneho nanjye ngiriye impuhwe, unyemurire iyo serivisi, unyemurire ikibazo mfite kano kanya, nanjye ndakugira impuhwe nkureke wigendere, mbabwire ko nakubuze. Oya, wambabariye Gugu. Umva rero, amatama masa ntasabire nk'igisigati, niba ubyanze. Oya, Haguruka wijyana. dukomeze. Wambabariye Gugu. Diane, reka ubugoryi. Mbabarira basi. Ntabwo mfite umwanya wo gukina nawe. Wambabariye nimba ugira impuhwe Gugu. Wowe nibura itari ivuga twihengeka hariya, ubundi wenda round ebyiri zonyine reka mureka witahire. Yambabarira, ntabwo njya mbikora. Ntabwo ujya ubikora. Umva none ikintu kiri bukubeho, tugiye kugenda mbagushyikirize kandi mbasabe serivisi y'uko ndabanza nkagira ibintu nkora kuri wowe. Wahise kuntwara. Kandi nibarangiza banagukora ibyo bagomba kugukorera. Haguruka mwana. Wambabariye Gugu, mbabarira basi yani.